Akazi naba. Oya, nako ndabyibutse. Ubundi iyo moto itwara ibiro bingahe? Urese urazana mu biro, ngiye ko ndi makanika, naje gukanika moto, najya mu biro bya moto? So ushaka gukanika moto? Fata feri comedy twaye kuba. Nikira umuntu ko yanyizeye moto ye. Se fata feri, bimeze bite ko mbona moto wayitegerereje cyane? Iyi moto rero, ubundi ngiye menyereye gukora ibintu byose bijyanye n'amashanyarazi. Ndabikora ntibagarure. Rero umuntu yanyizeye yarayinsigira ngo nyimukorere. Ubundi nakoraga telefone, radiyo. Ariko namubwiye ati: "Ngiye ibi bintu byose ndabizi bijyanye n'amashanyarazi, iyi moto yawe ndayatse." Yambwiye ngo yanze kwaka. Ubu rero haciyeho nk'amasaha 2 nyigerageza, ariko iyi moto ndabona itaragira ikintu ifasha, ntabwo iramereza umuriro ngo umuntu wanyizeye agende abona yuko ibintu biri gukora. Ndabona ibyawe nazi rero, aha komeza ugerageze. None se ndaba ndeba. Mushiki Nta kintu waba uzi hose ngo umbwire yenda urutsinga ruburamo hano rwaba rutuma itaka? Reba urutsinga rujyana ku ntuza, hajya hari hasi bahita Inuza kuki? Se ino kandi unyumvira, njyewe nyubura neza inuza ntabwo iba mu nsinga. Ufite toronovisi? Toronovisi? Eh, ukuremo amara, wasanga ariyo mpamvu. Amara? Ese na moto igira amara? Ahaha, na nyababyeyi zibamo. Ntayo. Buriya ibigenda kuriya nabyo birimo? Eh, gerageza amayi nkawe. Irabyara se? Oya. None si ibyo byose ko biba mu bugingo umuntu abyara? Nawe rero ubwo bunzane nyewe utuntu ntamenye uko ari two. Gerageza wowe nimba Ariko ufite. njya numva ngo moto igira na vitensi. Oya, ntabwo ufite nsi zibamo, ahubwo ngo igira umuriro. Kandi ari ahantu nari nibye ibigori, wambwira nkaza tukora. Ariko se iki kintu ntukireba? Mm-mm. Iki ntabwo uri kukireba? Ntabwo ndi kukibona. Amaso yawe yarapfuye. Sebunda nkawe nari nzi ko wenda hari ikintu ugiye kumfasha umvugisha, none. Ah, ndabona ibya rero nazi, kanigendere ma. Oya, uretse none se. Urenda se ngo nkufashe iki? Ubundi moto. Kuramo ipine cyangwa nibwo iri bugende. Ipine? Ay, maze bance amafaranga kubera. Wapi si ushaka ko igenda? Ese ipine ryava muri Karaga ipine ry'imbere urabibona. Ubundi moto yanze kwaka ntabwo bari mu ipine, wenda bari muri moteri cyangwa se mu nsinga zayo, kubera ko nicyo amashanyarazi niyo atuma izamuke cyangwa ikamanuka. Moto igira amashanyarazi? Eh. Ko Ntabyo uzi? Ko numvishe ngo aratwika, ubwo ntabwo utwika. Amashanyarazi atwika ntabwo ari aya ngaya. Ayo muri moto ni makeya, ntabwo aba ari menshi. Ayatwika ni ayandi yo mu biti hejuru cyangwa ku byuma binini. Mayi None se nkawe. yewe? Nta kantu nyine wa. Reba kasike ko yaba ari nzima. Kasike? Ariko se kasike wa mugani wasanga atari ituma itagenda, wayikuraho ra? Yikureho. Wasanga wenda kasika nyirambike hasi se, wenda ndebe ko iza kugira iza kwaka. None se nta nubwo uzi ukuntu bayatsa? Eh? Reka reka reka, ntabyo nzi. Cyangwa sha yanakiza ahubwo. Uzi gucana itara? Ndeke uyu mubosi aze kuza Uzi gucana itara? Cana itara urebe ko ryaka. Gucana itara? Eh. Njya mbona bakata. Ndi kuvuga irya phone. Itara? Telefone urayifite ngo uyime? Mm-mm. Izo ndacana. Nese urahamagara umukire Gucana itara ute? bya telefone ntayo mfite, ahubwo wowe fasha mu bintu bijyanye no gukanika iyi moto, urebe uzirebe ko kuzana amatelefone. Telefone nayikoze kare, ubu ndi kuri moto. Wowe nta nubwo ubu uri kumpa inama nzima, ahubwo wakabaye unagenda. Kuraho plaque, moto irahita igenda. Uzi yuko nibutse ahantu ikibazo kiri? Plaque? Ariko se plaque n'ipine bihurira? Aya sha, nawe urimo uranshuka. Plaque se ko mbona nta hantu bihurira na moteri, nta n'ipine bihuriraho, kandi ubundi. Ah, ndabyibutse, ibyo bidomoro nibyo biri kuyivuna. Ibidomoro, ibidomoro ara gusa akazi naba. Oya, nako ndabyibutse. Ubundi iyo moto itwara ibiro bingahe? Urese urazana mu biro, ngiye ko ndi makanika, naje gukanika moto, najya mu biro bya moto? So ushaka gukanika moto? Kankwereka ikintu ukuraho. Hakuma inama nziza yituma yaka. Icareho nkwereke. Nicareho? Asa nicaye kandi mbagaza ko muri nyeganyega. Icareho ariko. Reka ngerageze. Aha, ikibazo nakibonye. Uri kwicaraho igapinda amahagurukaho, hanyuma ureke itaka mukagenda. Ako wowe. Wakanyoboye neza. None se kwicaraho igapinwa. Ariko ko ndi kukugira inama cyane igendere wigira inama. Inama ni ingenzi. Ngaha mbara amanza ambare kasike none se wagenda utambaye kasike. Kasike. Ako se. Iraka. Itigenda. Ko ntacyo uza ahantu ibe njya numva ngo moto igira konaki. Konaki? Konaki burya ni nicare hari konaki se ni iki se mbona cy'icyuma gicometse mu kindi cyuma? Oya ni ikintu cy'icyuma gisa nk'icyuma cyenda gusa nka moto. Konaki ni urufunguzo ariko. Aha nibyo ubwo nibyo. Nimba ari urufunguzo n'icyuma gicometse mu kindi. Aha ubwo ni iki aha jugunya amaheru reka itagenda. Jugunya. Maze rero umukire wampaye akazi azasange nta na konake irimo anyishyuze menshi. Cyangwa iyo akaba yari njye umwishyuza. Sha wowe kankureka sha genda imbere. Muranshuka. Ne ubwo rero kandi igenda urigira iyawe nama ibyawe simbizi. Genda. Ndaza gushaka umuntu ngira inama wundi nako ndabyirangiriza mwana. Ndabyirangiriza wowe muranshuka. Kuraho ikinyoteri urebe ko idakunda. Njyewe nakanitse moto none wowe urimo urandusha. Igihe wangiriye inama nta nimwe nigeze numva nzima. Ubwo jya gushaka nyine umukanishi. Reka njye kuzana ubundi kukanika phone moto wayimenya. Reka njye kuzana batiri yanjye igibasha gushika. Uziko nibutse koko kari inuzi ikibazo cya batiri. Ngiye kuzana batiri. Genda uzane batiri kandi koko utari wabimbwiye.